ubutorwe ubutorwe si ubutote sinamataje ngo uratabawe no muhamagara gobetse urukundo bukabibangara ibitswe imanzi umwari ntare tangwe akizizwa no kurikeza ubutorwe n'ukuba intore imwitarwaye intongi izira kujogwa n'uwayitoye idateshwa urwuri ngo ishoke imanga ishishoza umushumbi gashimisha shebuja n'amashimwe ahurazi ko umutoni w'umutambyi Yesu ugahora utamba imbere y'iteka uteta mbese uri umutesi utemba itoto ritatse tuzi ubutorwe n'umuhamagaro uhitabwa udaseta ibirenge si ugupasa ku musenyi si no gupasa ahaseseka ni ugusabwa no gusanga nyagasani iyo simba isa n'umuseke wisesuye ntawaguse kuyisana erega uzasanga basenga badusabira abaserdoti abamasera abo basogongeho barasubira barasoma batisingizwa nyagasani tugusanganiye n'ubusugi bwacu tutabusize ese nsubire nsiganura iyo mpano y'ubusaserdoti n'isakaramentu rihenze ntirihahwa ntibiviyo muzabukuru ushaje ni igitekerezo kikuza mu kirimanzi nyumva neza nawe iherera ngo yigire iyo ntore nubwo ntabo kwe butabura abavumba ariko se kandi uzajya kubyinizi utazi iyo mudiwe niba uri mukwiye wikwigora rukunda zagukwa kwakira ukuri kuko yasanze ubikwiye akwigomba ibi bikwiye erega si ibyo gukwakwanyiriza iyo mu gikari menya ko ari ikazi ukwiye gukora niba kwa ahubwo ukihunza bagukwena bakwambura iryo kamba erega n'ibikobanya byagufasha komora ibikomere ku mutima nubwo gikokwa adakunze ariko kandi n'ugukoza ugakomera kuko wakomejwe kuko bitabaye uko nguko uwo mukobwa yagukoraho rikaka byaba kaga rero ukoze mu mikaka y'icyaha icyaka cyabyo kikaba cyose konteri y'ubutorwe yakwandika zeru ese koko n'uguca imiryango cyangwa n'ugucengera ibanga ry'urukundo ugacudika n'umucunguzi ukaba umubyeyi dusanga twese mu ntebe ya penetensi ugaca ukubiri n'ubucogocogo bwagucurika mu bucuruzi bw'amacakubiri bugagucisha iyo gushidikanya gica agacumura yicariye icumu ryo gucoca iryo banga ayo macenga niyo micafu byagucisha hehe udacishije makeya ngo ucukumbure ucengere mu gicumbi ngo uhacengere ubwo bucakara bw'icyaha ahaha ubutorwe si umucezo ngo urawuceza ngo n'ubucongura bugitsinze si uko ubukene bwagucanze ngo ucikiye rwose ubucakura mare ni ubutunzi butunga batagatifujwe bukabitaba ritabitsemo impamba iteka ryose ubutekanye udatewe ngo ugumye uti maze uti ibi ni iki ko ntacyo numva utumva se ntanareba ariko aho ujya uterera agatima kuri aritari wa wundi uduturira igitambo tukabona umugati udutungira umugingo ndavuga ukaristiya umubiri wa Yesu nge niyo mu rundi rwaruka rwose murarora hehe muzaguma mu rwiririza kugeza ryari murabona se imihimbazo ikiri ngombwa nshime ko muyishimye ariko munyumve neza si ukuyipfobya rwose si no gupfobya abakatejisite dore ko nabo badufatiye runini ariko se niba dusomera umuhimbazo igitambo cy'ukaristiya kizaturwa nande penetensiya se wazayihabwa nande babyeyi bacu babyeyi nkunda nimudutoze nimudutote dutere iyo ntambwe inzira ngiyi turayibonye nidushakashake tuzashobozwa inkunga n'isengesho ridasiba no gusabana n'uwahisemo nibigusabe kugera mu misokoro ariko sama iryo banga ku isi hose riba igisonga nitwumve kandi ko atari umutwaro insinzi kandi kaba ubutwari butwara nyitara rihora ryaka rimurikira abagikezera rikaba kandi icyapa kiyobora ababukeza bwa butore budatuba bwa butore bukaba imvano ivuguruye itavanze ivumbura icyo kivunge kivoma mu mivumba kuko wavumbuye utavumbye isoko idasesa isoko isukuye isendereye ubugingo ndatinze ndatebutse ariko bambe mubanze mu nkundire mbanze mbaririmbire nti nataratse ngutake imitako itabarika naramerewe naramere rurema mbare nambariro mbaririmbira ariko ikimbabaje bambe we n'abagisebya abaseseridoti basurusumbira se kuba basenya kiliziya uretse ko bisenya ubwabo ni ukwisumbukuruza gusesereza niba dusange dusabane icyo tubasumbya n'isano dusangiye isano isumbiye amaraso wabasonga yabaseka ariko si cyo nsabye nibisubireho ntibazasubire ubundi sese kibuwo nguwo ugupfuka ibipfurumba mu maso akagupfumura akagupfukama akagupfusha akagupfunyengeza akakubuza gupfira imana kandi ukanga ugapfa ubusa wa mutayo ukiturira mu butorwe
mbisubiyemo rwose ubutorwe si ubutote sinamatage ngo uratabawe ahubwo mwese muratumiwe mutumiranywe umwete nimutebuke nimutaguze ibyo mwataye muzabitora karijana nimutita ku buto bwanyu ngo bubabere ikigusha ngaho nimwiyizire nimutebuke no musizi wahisemo kusezerera Sekibirwa se mucyo mu gitaramo rudakunda icyaha ikiza akakigira icyatakacyusa n'isengesho Ndahiro Moyise Paroisse Sainte Famille Centrale Mwamikazi wa Kibeho Ijari nimero za telefone 0785 47 56 16 cyangwa 0772 52 47 43 muze twogeze ingoma ya Kristo.